Murakaza neza ku Isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye Isimbi rya Yesu, counselor, coach, motivator, mentor, muri kumwe nanjye kandi turabizeza neza yuko turi kumwe tuzategurira ibintu byiza buri munsi kandi hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari, tuzabikora neza. Uyu munsi turi mu kiganiro kiryoshye, tugiye kwigira hamwe imari coaching tugiye gukora cyangwa mentoring, ariko ni ibintu nk'ibyo bya development personnel, self development, nibyo tugiye gukora muri uyu mwanya. Tugiye kuvugana ijambo ibintu bitatu utagomba guhatiriza mu buzima, ibintu bitatu utagomba gushyiramo imbaraga mu buzima. Iyo ubishizemo imbaraga biragucika cyangwa se bikagukomeretsa. Ibintu bitatu mu buzima ari ibintu duforcinga, twatojwe ko tutagomba kurekura easily, tutagomba kureka amahirwe ducika, twatojwe gutsitiriza, twatojwe kandi ni byiza mu buzima kongera kugerageza, ukongera ukagerageza, ukongera ukagerageza kugeza igihe ugeze ku ntego zawe. Ariko uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bitatu utagomba gutitiriza, utagomba gushyiramo imbaraga cyane, kuko please ugende ubishyiramo imbaraga cyane, please uba disappointed, please ukomereka. Uko ugenda ushyiramo imbaraga muri ibyo bintu bitatu tugiye kuvuganaho, nibwo unanirwa, ukababara, ugakomereka, ukaruha, ndetse bikakuviramo n'uburwayi no kubabara no kwijima mu mutima no mu maso, bikakuviramo no guhindura uburyo wagendaga, ugasigara personalite yawe igira ukuntu yabaye destabilize. Rero uyu munsi wa none kaze kandi twigire hamwe ibi bintu bitatu. Ikintu cya mbere utagomba gushyiramo imbaraga nyinshi ni ubushuti. Ubushuti ni ikintu gikomeye cyane mu buzima, ni ikintu kiryoha kugira umuntu w'inshuti yawe, umuntu muganira ukumva wishimye, umuntu muba muri kumwe ukumva uranezerewe. Ubuzima kugira inshuti ni ibintu biryoshye, kugira abantu bagushagara, inshuti nyinshi ni ibintu byerekana ko ufite umutima munini, umutima mugari. Hari abantu bakunda kuba bashagawe, hari abantu bakunda gusurwa, abantu bakunda gukundwa, abantu bakunda kwitabwaho, abantu bakunda gukora ibirori bakagira abantu benshi. Ibyo ni ibintu biryoha, hari amapersonalite abikunda cyane, akumva ko ari ibintu byiza byiza byiza. Ariko uyu munsi ndakubwira ibintu bitatu, harimo icyo cya mbere cyitwa ubushuti. Ubushuti nari ngiye kuvuga ngo ni ikintu kizana, ariko ntabwo gipfa kwizana. Turabizi neza yuko ineza y'umuntu niyo umutera gukundwa, niko Bibiliya itubwira. Hanyuma ikindi tuzi nuko ifuni ibagara ubushuti na karenge, ukubanye n'umuntu nibyo bimutera kuba inshuti yawe. Ariko hari igihe bijya bibaho, bitubaho ko hari igihe twisanga hari umuntu w'inshuti umukunda cyane, ukifuza kwaba inshuti yawe, ariko ukabona harimo agatotsi biranga. Uramusura ntagusura, uramuhamagara ntaguhamagara, umutahira ibirori we ibyawe ntabyazamo. Mbega ni nkaho wowe uri inshuti ye, ariko we ntabwo ari inshuti yawe. Iki kintu ngiye kukubwira hano mu ishuri ry'ubuzima, mu ijambo rimwe turimo turigiraho, turiho turavuga ngo please ntugafosinge ubushuti, ntugashyiremo imbaraga ku muntu kuba inshuti yawe ku ngufu. Ni ibintu byikora, ni ibintu birespondinga, bishobora kuba otomatiki cyangwa bigakururana. Nibikururana ni amahoro pe, uzavivure uvuge ngo uyu ni inshuti yanjye. Ariko niba uvunika mu bushuti ugahora wibaza ngo kuki uriya muntu musura ntansure, ugahora wibaza ngo kuki muhamagara ntampamagare, ugasubirayo ukongera ugasubirayo ukongera ugasubirayo, ndakubwira ngo urimo urikomeretsa, urimo urigirira nabi, ntabwo bafosinga ubushuti. Ikindi cya kabiri kibaho nuko inshuti, hari inshuti mushobora kubana ukabona mumaranye igihe pe, ni inshuti y'ibihe byose. Ariko habaho n'igihe haba inshuti yo muri season runaka, Imana ikaba yaramuzanye, situation ikaza, akaba inshuti yawe yo mu gihe runaka.
igihe cyagera bikaba ngombwa ko mutandukana, wenda mwari muturanye, wenda mwari muhuje akazi, wenda mwari muhuje mu musengera hamwe cyangwa mukorera hamwe cyangwa se hari impamvu yatumaga muhura. Hanyuma wowe ugatangira gukomeretswa nuko mutakibanye nkuko mwabanaga igihe mwari mufite cya kintu kibahuza. Yego, birashoboka ko mwakomerezaho bibavunnye cyangwa se biboroheye, ariko ubushuti ni ikintu umuntu akora atavunika, ni ikintu cyikora. Hari inshuti mubana muri season runaka, igihe cyarangira bikamera nkaho hagiye akantu k'akarido kandi mutangana. Igihe muhuye mugakundana mugahoberana, ni inshuti yari ya season ariko yasize amateka mu buzima bwawe. So ntabwo ari ngombwa ko muhora mushoreranye, muhora muhambiranye, ahora guhamagara buri segonda buri segonda. Birashoboka ko mwahamagaranaga bitewe na deal mwakinanaga icyo gihe cyangwa hari impamvu runaka, ariko muri season runaka ibintu bigahinduka. Ntiwikome abantu uvuga ngo uriya yankundaga kubera ko ngo nari umucuruzi, kubera ko nari mfite amafaranga, none uyu munsi ntabwo akinkunda. No way, yari season runaka. Imana ifite ukuntu igizanira umuntu abantu mu buzima, bakaza mu buzima runaka cyangwa mu gihe runaka kugira ngo bagufashe mu rugendo runaka, then byarangira hagaturna page ukongera ukarema abandi bantu bishuti muri icyo gihe ugezemo. So nashakaga kukubwira ngo, nifuzaga kukubwira ngo wikwitwaramo abantu, wibabara, wifata umwanya ngo urakare, ubabare, wimyoze, ugira agahinda ngo hari inshuti zagutaye, ngo hari abantu bakuvuyeho, hari abantu season iyihindutse, ibintu birahinduka. Icyo narakibonye mu buzima. Iyo ni ikintu kandi kiri normal, nta tujya tukivuga nkaho ari ikintu kidasanzwe. Nabonye urugo rurimo umupapa n'umumama, umugabo n'umugore rugendwa cyane. Inshuti zabagenderaga mu rugo hari papa hari mama, iyo habayeho rupture papa gapfa cyangwa mama gapfa, inshuti zirahinduka, movement zirahinduka mu rugo. Ça c'est normal. Wikomeretswa n'icyo kintu ngo yemwe bazaga kudusura kubera ko papa yarahari, kubera ko mama yarahari, none uyu munsi ntibakidusura. Buri muntu hari inshuti ziba zarazwizanwaga n'uwo muntu, none ubwo atagihari c'est fini. Namwe mushaka izindi inshuti zanyu, mwirememo izo nshuti zanyu zindi. Hari inshuti z'imyaka runaka wari ufite, hari inshuti zo mu buseribateri, hari inshuti zo mu kuba marie, hari inshuti zo mu kazi runaka, hari n'inshuti z'ahandi hantu. So mu buzima buri gihe kijyana n'ubushuti bw'abo bantu n'igihe aho hantu. Hari igihe uba warabayeho inshuti n'umuntu mukagenderana cyane, mwembi muhuje ikibazo muri shomaje, mukabishuti mugatwazanya urumusaraba muri urwo rugendo. So akazi kamara kuboneka umwe akajya ahundi akajya hano, icyo gihe habaho akantu gatoya kabatandukanya. Ntabwo mwongera kuba serere nk'ukuntu mwari mumeze n'ubundi mbere. Akira impinduka z'abantu, uruva n'uruza rw'abantu mu buzima bwawe. Ntabwo ari ibintu bibabaje, nta nubwo ari ibintu byo kwimyoza, kandi ntugahatirize uwo muntu ko mwongera kubana nk'uko mwabanaga mu gihe impinduka z'ubuzima zabaye. Musure rimwe igihe umukumbuye, ariko wimuhatira kuba inshuti yawe mu buzima bwawe, wimuhatira kugenderana nawe, wimuhatira kuko season runaka iri gutuma mutabana mu gihe runaka. Ntabwo ari ibintu bibi, tugomba kubyakira kugira ngo tudakomereka, kugira ngo tutagira amayilizion amwe namwe. Tubyakire, ni ibisanzwe ko mu gihe runaka ugira inshuti zinizi, mu kindi gihe ukagira izinizi, ariko ni byiza mu buzima kugira inshuti mubana. Ntabwo zijya ziba nyinshi, inshuti ibimwe cyangwa ebyiri, byarimba bikaba eshatu. Burya niba ufite inshuti zirenze eshatu magara mu buzima bwawe, nta n'umwe ufite muri abo ngabo. Birashoboka ko ubiyitirira bose, ariko burya ubushuti ni ikintu kiremereye cyane, ni ikintu kivuna cyane. Ntabwo rero ufite ubushobozi wowe bwo gufata inshuti igihumbi, tandukanya abantu muziranye, utandukanye abantu yesi muziranye, abantu bakuzi, ubatandukanye n'inshuti. Genda ubitiririra iyo jambo inshuti, ariko magara ba bantu bawe.
b'abantu bawe, urira bakabimenya kuri kurira, b'abantu bawe usonza bakabimenya ko washonje, b'abantu bawe uca mu bibazo ukabura ishuwa k'uwo muntu muba muri kumwe nawe. Akenshi abumwe byarimba akaba babiri, iyo barenze batatu burya ntago bikunda. Rero wishakisha la masse abantu benshi, iremere usenge Imana iguhe inshuti imwe mu buzima, couple famille imwe bizaba bihagije mu buzima. Abandi bose baba season wagenda ukafata abangaba bitewe nuko muri iyo minsi ushaka kubaka urwo rugo rukaba rubamo aba engineer mukagenderana, ni mumara kubaka deal yari bahuje izaba yarangiye. C'est fini. Wikomeza rero kwizirika no kwihambira kuri uwo muntu kugira ngo utahavana igikomere. Murakoze cyane. Kindi kintu cy'akabiri utazigera ufosinga mu buzima, ntuzigera ushiraho imbaraga mu rukundo. Urukundo ni sentiment umuntu yiyumvamo, umuhungu n'umukobwa mu gihe runaka, mugabo n'umugore mu gihe runaka. Ni emotions, ni sentiment, ni amarangamutima aba mu muntu attracting agahuza n'umuntu runaka. Byaba mahire, byaba biryoshye, bikaryoha cyane igihe flesh ibaye reciproque, igihe umukunze nawe akagukunda. Ariko siko bihora iteka. Hari igihe ukunda umuntu we atagukunze, hari igihe crushing bitewe n'impamvu runaka. So iyo rero ukoresheje imbaraga zose na technique zose ukabwira uwo muntu uko umukunda, ukabikoresha ibikorwa, ugakoresha imbaraga zose, ukabona mugenzi wawe ntago biri kumuzamo. Ugira inama mu buzima, don't force. Ntuzigere forcing urukundo, ntuzigere usaba urukundo ngo ugere ku rwego aho kurusabiriza. Usaba urukundo c'est normal. Kuza ukambwira ngo urankunda, I mean tutanga urugero kundi ubwira umuntu ngo ndagukunda, ndagukunda akabyiyumvamo, ugakora utuntu, ukavuga langage zose uko ari eshanu, yaba touch, yaba kumukoraho, yaba kumuha igihe, yaba kumuha gift, yaba kumubwira amagambo meza, languages of love ukazivuga zose, ukabona nta n'imwe iri kumufataho. Please reka nkubwire mu buzima ikintu maze kubona, ntuzaforcing. Nuramuka uforcing uzakomereka. Nuramuka ushizemo imbaraga uzakomereka, nukomereka uzaba wikomerekeje. Nupfa mu marangamutima yawe azaba apfuye, uzaba upfuye nk'uwiyahuye, kuko ntabwo bijya bibaho. Ntibikunda guforcing urukundo, ntibikunda rwose. Tujye inama mbikubwiza ukuri, niyo umuforcing akaruguha kubera ko yakugiriye impuhwe, mugera imbere bikanga. Bikanga ni nko kwambara urukweto rutagukwiriye, rukurya rutoya ukarwihatamo, wambara 39 ugakunda agakweto ka 36 ukakihatamo kubera yuko ugakunze ari keza gasa n'imyenda na bya bindi byose bituma wakunza agakweto. Ariko niba nimero itagufitinga, muri make niba flesh itabaye reciproque, don't force. Kuko amano azacika, ni wambara urukweto rutagukwiriye imitsi izarwara, uzavunika, uzabira icyuya, nta nubwo uzumva. Nawe wimagine kwambara 36 wambara 39 ukicara, uzabigerageze n'ubu uri mu nzu yawe, bigerageze gatoya urebe wumve ukuntu umera. Umubiri wose uzaba paralize, ntuzatekereza, uzananirwa gutekereza, unanirwe kurya, unanirwe kubaho, unanirwe guhumeka kubera wambaye urukweto rutagukwiye. Ngaye nguko niko no mu rukundo bimera, ntugaforcing. Niba wakoresheje ibishoboka byose, n'ukuri gukunda biraryoha, gukundwa bikarushaho. Ariko niba nta reciprocity uri kubonamo, ni bibi. Bigenda bikubyarira manque de confiance, ukishyiramo ngo kubera icyari tari kunkunda, no kubera ndi mubi, no kubera ntafite amafaranga, no kubera se mvuga nabi, no kubera se buriya nta ijwi ryanjye ntabwo arikunda. Buri buryo bwose language of love kwa eshanu ngo buriya se ndahanda, iyo mukoze ho yumva manda, buriya se iyo mvuga yumva nta mutomanzi, ukajya kwiga imitoma, ukiga n'ibintu utazi, mbega bikakuviramo manque ya confidence, bikakuviramo rupture, gukomereka.
kenshi abantu basabiriza urukundo mukarusabiriza ukagezaho wumva urusabirije koko buriya ubufite ikibazo mu maranga mutima yawe psychologically bigaragara neza ko ufite ikibazo mu buzima bwawe cyane cyane mu bwana bwawe either wabaye imfubyi uri umukobwa ntabwo wigeze papa wawe peut-être cyangwa wenda waramubuze ukimukeneye icyo cyuho cy'umugabo mu buzima bwawe kikagusiga kigushegeshe ukakura bikamera nkaho imvune yakugarutse ukaba uri umuhungu ukaba warabuze mama wawe affection maternelle ukayibura bikageraho wamara kuba mukuru wabona umuntu asana mama wawe asana na mushiki wawe wapfuye mu ntambara asana kanaka bigatuma umukunda noneho ukamusabiriza urukundo like ugiye kuba mandi ya usabiriza ku muhanda shuti yanjye urukundo wo rushaka ruramusanga mavengera biririmbye aravuga ngo ni nk'urupfu yo ruje rugasanga umuntu yes niba rero rutaje wifosinga ni nko kwishyingura ukishyira mu mva urupfu rutaje nawe byimagine so reka gufosinga urukundo mu gihe ubona bitari ngombwa cyangwa se bitakunze ko flesh igenda ikintu kiza mu buzima gutsinda intsinzi ariko ngiye kukubwira ngo intsinzi success ntabwo ihoraho mu buzima bw'umuntu mu buzima bw'umuntu flesh imera gutya habaho the hoes and ba habaho up and down mu buzima bw'umuntu habaho kuzamuka no kumanuka igihe rero uzabona ugize success mu buzima ujye witegereza kandi witegure usigire umwanya mu mutima wawe ukubwira ngo ibintu bizahinduka nubona ibintu bihindutse ntugafosinge cyane ntugagwe muri depression ivuga ngo none se ko ntavugwa none se ko nta kigezweho bijya bigorana mu buzima kwemera impinduka zabaye kuva kuri top ukajya ku rundi rwego aho nta muntu kuzi waca no mu nzira ukabona season yawe yararangiye hagezweho undi muntu mu buzima rero success ntabwo ihoraho nuzigere rero uforcinga uvuge ngo koma nari ndi kuri top igihe runaka noneho ngomba guhuzahura kuri top wazagwa muri depression niba waragezweho igihe runaka ugeraho ukavaho n'abakobwa muri quartier ndibuka twebwe ngiye kuvuga ngo mu gihe cyacu but nibyo no muri iki gihe kandi bibaho nuko hari season ugeraho ukaba ari wowe mwiza muri icyo muri yo quartier cyangwa aho hantu ari wowe uyoboye mu kwambara neza cyangwa se hari ikintu runaka mu mibare ari wowe utsinda mu ishuri kabu wa mbere wazagera nko mu wundi mwaka ugasanga haje abandi bana b'abahanga cyangwa ukajya mu kindi kigo byagiye bibaho wagera ahandi hantu ugatakara ya masikse ukayabura mu buzima rero hano mu ishuri ry'ubuzima ry'uyu munsi ndakubwira ngo don't force iyo forcinze cyane success urwara depression ntabwo ntagahora gahanze niko umunyarwanda yavuze ntabwo wahora uvugwa rero hari abantu benshi bagera muri season aho ibintu byahindutse agashaka gushyiramo imbaraga cyane ngo abantu bamukunde ku ngufu abantu bamumenye ku ngufu ahubwo mu gihe cyawe cyo gukundwa mu gihe cyawe cya success cyo gukomerwa mu mashyi wowe icyo uzakora uzashyireho valeur ube umuntu wa values ubu umuntu w'indangagaciro kuruta kwishinga amashyi wahawe cyangwa kwishinga iyo success wabonye kuko ibintu bizahinduka success ijya yimuka ariko valeur indangagaciro zo ntabwo zijya zihinduka ukishiriraho values igihe wabaye wa succeedinze mu buzima ntukandagira abantu ni wibone ni wishyireho ngo ni njye ubafite ni wizamure cyane ujye wibuka ko hasi hahari ushyireho amahame ushyireho values zizagutabara n'igihe uzamanuka witegurire matera cyangwa se ikintu uzagwaho kugira ngo nuramukumanutse utazaramuka utazagwa muri depression ivuga ngo impinduka zirabaye
Bibaho, bibaho hari umuntu ugira igihe cye, hari igihe cyo kumenyekana, ugakundwa kuri social media. Nk'ubu ngubu tukajya kubona ukabona mbaye umuntu w'umudanje, mbaye celebre kuri YouTube, ninde ninde ufite aba subscribers 5, twafese twabaye abantu bakomeye. Ntabwo ariko bihora, hari season mu buzima, cercle igenda gutya. Ahubwo icyo umuntu akora ni iki? Ni ukubaka values, ni ukubaka amategeko n'amabwiriza. Kuba umugore ugakundwa, kugira couple shosho, ibintu bigashyuha, ni ibintu bibaho. Ariko nanone nutubaka values zo kugenderaho, uzakumbura bya bihe byo gukundana by'umuriro ubibure, nurangiza numanuka usange nta kintu muriho. Nibyo nicyo cyiza cyo gushyiraho values mu buzima, ugashyiraho indangagaciro zo kugenderaho, amahame y'urugo, amahame y'urukundo rwanyu, ntimwishinge uwo muriro uriho uragurumana muri icyo gihe. Ni byiza ko tuba abantu ba values, abantu bafite valeur, abantu bafite indangagaciro, abantu bafite indangagaciro bishiriyeho, kuruta abantu bagendera kuri success, kuko success ni igihe runaka. Ndabakunda cyane, mwari kumwe nanjye Isimbi rya Yesu.